Ariko nagezeho, ewa, nkihagera ndaririmba. Naririmbye indirimbo ya Justin Bieber bita "Love Yourself", ndirimba n'indi ndirimbo ya, niba ari Kamariza Lorette. Nkunda no kumva unayiririmba cyane. Noneho naziririmbye uko ari ebyiri. Maje kuziririmba, ewa, nkimarangiza, kuko hagomba kuba na finale, director w'ikigo ahita ambwira ati: "Iwanyu baragushyigikira?" Ati: "Kandi mu by'ukuri buriya mu rugo byari insazi, papa nubwo buriya ibintu by'imiziki Ariko abikunda ntabwo ari cyane." kuri Senateri. Urumva, ndambwira ati: "Baranshyigikira, nareba ufite minerval wayibona." Ati: "Mu gitondo ahubwo umbwira njye kuyishyura." Ewa, mba ndatashye, nyiyukaza umusaza aba yatse umuriro ati: "Eh, imiziki ntabwo ibyo Nta bintu kintu bibaho, kirimo." Nta kintu kirimo." Noneho mpita mbwira ati: "Nari banze ko njya kwiga ku Nyundo, reka njye kwigira habori Muhanga, nige comptabilité mu kigo cy'Abadive." Ubwo ahita nkubita minerval, siko ngiye kwiga mu kigo cy'Abadive. Noneho ubwo ahantu yabimenyeye ni ukuntu yigeze kuza mu kigo.